bavandimwe bamaze iminsi mukurikirana na YouTube Niyitegeka Theoneste maze iminsi mbashishikariza ko mwasura abantu bari mu nzu z'imbohe muri iki gihugu. Muri urwo rwego rero nanjye nagerageje kuba nasura abari mu nzu z'imbohe, abo twabanye, abo duturanye n'abandi bantu bose tuziranye. Gusura umuntu uri mu nzu y'imbohe akenshi bisaba ko umuntu yamugezaho icyamufasha. Nababwiye kenshi ko hari ikibazo cy'uburyamo, hari ikibazo cya matora, hari ikibazo cy'imirire, hari ikibazo cy'imyambarire. Mu bushobozi bukeya uyu munsi nagize nabashije kubona za matora nkeya ngeza kuri abo bavandimwe. Haba rero hari abantu hano ubwo butumwa bazabongereza ku bavandimwe babo bari muri iyo nzu y'imbohe. Uyu munsi rero nkaba nakoze icyo gikorwa cyo kugira ngo ntange izo matora. Muri make rero matora nabonye ntabwo ari nyinshi cyane kuko nazo zirahenda kandi ubushobozi ni bukeya. Reka rero ntangire mbahe matora kugira ngo buri wese azayigeze kuwo yagenewe. Urakoze, ubu uzayimpera umugabo wawe umubwire ko namushuhuje kandi mwifuriza kwihangana kandi akomeze yihangane akora uburoko mu bukene afite n'ubiri byose azashobora cyane cyane akomeze yiragize Imana. Ubyakiriye bite wowe? Byakiriwe neza. Urakoze. Urakoze cyane, ubwo uzayimugezeho. Indi matora twabonye turayihaye umubyeyi azayigeza ku muhungu we nawe ufungiye muri gereza. Ubwo nawe azamuhe intashyo amubwire ko tumuri hafi, ubushobozi tuzaba dufite tuzakomeza kubasayidira kandi nabo bazakomeza basenga Imana kugira ngo ibi byose bizashoboke. Urakoze, ndabyakiriye neza. Barabakunda kandi bazakomeza babe hafi mu bushobozi bazaba bafite. Urakoze cyane. Nawe rero dore wowe uvuye muri gereza muri iyi minsi uranahazi, uzi ko imibereho imeze. Tukwiriraho iyi matora nawe ngo uzayigezeho, uzayihe umuvandimwe uri muri gereza. Wowe ubyakiriye ute? Murakoze cyane, mbyakiriye neza bitewe n'uko njye mpazi uko hameze, ndahazi bihagije. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Uzababwire uti barabakunda, uti kandi bazakomeza babe hafi yanyu uko ubushobozi uzaba babubonye. Urakoze. Nawe rero ndagira ngo iyi matora uzayengereze ku muvandimwe wawe nawe ufungiye hariya, uzamubwire uti barabakunda, nibabona ubushobozi bazakomeza bababe hafi kandi babagezeho ibizabafasha mu buzima. Ubu byakiriye ute madamu? Byakiriye neza, murakoze cyane. Muri make rero nibi twari twateganyije byo kugira ngo dufashe aba bavandimwe bari mu nzu y'imbohe, tubagezeho ubufasha mu bushobozi dufite. Nabo aba ngaba n'imiryango yabo bazabugeza kubo bwagenewe. Bavandimwe rero ndakomeza kubashishikariza gufasha abantu bo mu nzu z'imbohe kuko nabo ni abavandimwe bafite uburenganzira bwo kubaho, nubwo ibyaha byabahamye cyangwa bitarabahama, ariko nabo bakeneye urukundo rwanyu, bakeneye imibereho myiza. Muri make ndabifuriza umwaka mushya muhire wa 2023 uzababere umwaka w'uburumbuke n'umwaka w'umugisha. Yari Dr Niyitegeka Theoneste.